Munsi n'umwe nzohinduka wewe, nawe nta munsi n'umwe uzohinduka njewe. Ngomba kuba nje ku giti canje, nawe ukaba wewe, kandi ibiri mu wewe sinshobora kubigira ngo Tibirimo bijemo. Jewe. Tizokunda. Na wewe ntabwo Kuko ari nyine wewe. siko ushobora- Na wewe ntabwo ari wewe, njewe wewe. Yego. Nawe. Cyane nyine turumwe, ariko Ariko ntabwo ari wewe. Ariko ntabwo turi umwe nyine ngo ube Ngo jewe mbe wewe wowe, ngo nawe ube njewe. Canke ngo wewe ube jewe, wewe nawe ube wewe. Ngo ntibizokunda. Manake nturi wewe. Okay, création yacu biriya ni ukuvuga ngo twokopye gatoya ku bandi, ariko ntitwokora terike nk'uko abandi bakora. Ntabwo dukina prank ngo uko nyanaka aza akina ngo uko niko natwe tugomba gukina. Oya, izo ntabwo ari izo. Kandi abantu bishwe n'icyo kintu muri ino minsi. Abantu bazagira copier Ngo coller. mpaka ngo urebe ngo icyo runaka yakoze ngo abe n'icyo nawe ukora. Izo ntabwo ari zo. Ugomba buri muntu Kwihangira, ukagiramo yihangira ikintu agasha kawe, gishasha. nubwo ukopya ahandi, ariko ukagira n'agasha kawe washizemo. Cyane. Turabaramukije, amahoro y'Imana bane namwe bakunzi b'Imuhira Studio. Aganze murimo. Amen, amen. Turabakunda cyane, murabizi. Hanyuma murabona kuri kamera z'Imuhira Studio inde nyande nirihe zina se tuzokubatiza Nyimura Studio. Nyine Njye rya prank cyangwa rya filime? Oya, ngomba Zimeze kuguma n'iryanje. Tuzogushakira akazina nka ka Munyana, eh? Munyana. Cyangwa se Nyamitavu, Mitavu yo nyine iwacu. Aya nze nzogumana Samaza. Ntabwo ribereye. Izina Ubwo ryanjye ntabwo- ni naryo kandi Oya. ngomba kurikoresha Ntabwo hose. Ntabwo uzogumana iryo zina, ugomba Oya. kwitwa byibuze Nyasamaza. Oya, nje ndi Samaza. Iryo nta nsiguro rifite, murabizi Nta abakunzi nsiguro b'Imuhira. rifite. Ntaryo. Nese ababyeyi banjye baninyisugiye ku bagabo ko nta nsiguro. Bakwise Nyasamaza. Oya, banyise. Noneho kuraho nya. Oya. Ubwira Samaza. Ntitwumvika, umva, urabizi. Ibyo ni utuzina tw'abino nyine bashatse Oya. guhindura. Si ibyo bino. Reka, nta kibazo, ntaco bitwaye. Nyine nje Uri nyitwa Nyasamaza. Samaza Eme. Nta kibazo. Nadia. Uri Nyasamaza Eme, ntaco tuberekeraho. Hanyuma Rero igikurikiraho. Utatunyemera, nyemera basi. Nkwemere se wakoze iki? Ah, oya basi. Wakoze indege, ngaho ugenda ukore Ntayo urusindano. nakoze. Genda Ariko ukore urusindano mbone kukwemera ubwo. Nawe wawe utarayikora ngo nije nyikora. Nze nakoze ibindi bitari isindano, urumva? Okay, hanyuma ako ni akari gaciyemo, abakunzi b'Imuhira Studio. Ariko Ah. amazina yanjye ni Samaza Eme. Nta kibazo. Hanyuma naje muranzi se nitwa gute? Iryo ni devoir mbahaye. Hanyuma babyandike muri commentaire. Bari nibashaka ibyo babyandike ko babona, barabizi. Njyewe izina ryanje nitwa Gisubizo Bonfils. Ni amazina nahawe n'ababyeyi, nje ntaryo nigeze nkuraho, nta n'iryo nigeze nongera. Hanze ntaryo nakuyeho. Wowe wakuyeho nya. Ntaryo nakuyeho. Okay. Nta n'iryo nigeze nongeyeho. Sawa, ubwo wongeyeho ikuyeho ababyeyi batakwise, ariko nje sinongeye, sinanakuyeho, amazina nayo. Hanyuma muratumenyere hano kuri Muhira Studio, kuri prank. Duhora tubakora prank nk'uko twabyiyemeje, kubasusurutsa, kubaganiriza, kugira ngo ntitukagume mu migwi mibi gusa. Hari igihe uza usanga umuntu amaze une semaine atishima, akabura n'ico musetsa n'ico mukirigita, ariko urebye izi prank tuzikora mu buryo buri bwa filime, mu buryo bwa comédie, no mu buryo nyine bwa prank nyine nk'uko muba Uko mubibona. babimenyereye. Ego. Kandi uko babibona. Twebwe prank zacu ntabwo zifite Twe turacanga zose, muri ntabwo commentaire. Hariho umuntu nabonye yanditse ngo prank si uko bazikina. Twebwe ntabwo dukina nk'uko abandi bakina. Cyane, kandi Twe biravana. twikinira ibyacu. N'ingene Création baba yacu biriya ni ukuvuga ngo twokopye gatoya ku bandi, ariko ntitwokora terike nk'uko abandi bakora. Twebwe ibyo dukora ni ibyacu twenyine twizaniye. So dukora prank mu buryo busa n'ubwa comédie, kandi urumva n'ubusa n'ubwa filime. Kandi se cyangwa se nko mu buryo bwa filime. Ntabwo dukina prank ngo uko nyanaka aza akina ngo niko natwe tugomba gukina. Oya, izo ntabwo ari izo. Kandi abantu bishwe n'icyo kintu muri ino minsi. Abantu bazagira copier Ngo coller. mpaka ngo urebe ngo icyo runaka yakoze ngo abe n'icyo nawe ukora. Izo ntabwo ari izo. Ugomba buri muntu Kwihangira, ukagiramo yihangira ikintu agasha kawe, gishasha. nubwo ukopya ahandi. ariko ukagira n'agasha kawe washizemo. Cyane, ntiwamuzana ateke kujya nyine umuntu yakinye, nimba runaka yarakinye prank bene nyine, cyangwa ngo muzo mukina ngo nka runaka. Nta munsi n'umwe nzohinduka wewe, nawe nta munsi n'umwe uzohinduka jewe. Ngomba kuba nje ku giti cyanjye, nawe ukaba wewe, kandi ibiri mu wewe sinshobora kubigira ngo Ibirimo bijemo. Jewe. Tuzokunda. Na wewe ntabwo Kuko ari nyine wewe. siko ushobora- Na wewe ntabwo ari wewe, njewe wewe. Yego. Nawe. Cyane. Wewe. Tanze akarorero keza nubwo bavuze, nubwo pasiteri yavuze ngo ubu nyine ngo tugiye kuba umwe, nyine turi umwe, ariko Ariko ntabwo ari wewe. Ariko ntabwo turi umwe nyine ngo ube ngo ngo jewe mbe wewe wowe, ngo- ngo nawe ube njyewe. Cyangwa ngo wewe ube jewe, wewe nawe ube wewe. Ngo ntibizokunda. Manake nturi wewe, okay. Uyu mani bacanze. Iwe ntabwo ari we. Oya, nje ni jewe, nawe uri wewe. Sinshobora kugira ngo kurancanga, uracanga n'abakunzi b'Imuhira Studio, musobanukirwe kino kintu. Sinshobora kuba we, nawe ntushobora kuba wewe. Nawe wewe ntushobora kuba jewe. Kandi uko Hariho akantu kadutandukanya nyine. Kandi uko nkinye ntashobora kubikina, naho nogerageza gutya ngo nigane runaka, cyangwa nkavuga ati reka nigane umugabo wanjye ukuntu azakina, abe ariko nanjye nkina, nta munsi n'umwe nomwigezaho. Ariko ngize ngo nkine kuko nyine uko nambyiyumvamo, ariko mbigaragariza abakunzi b'Imuhira Studio, vraiment bizoza kandi byiza, kandi bizobanezeza. Cyane kabisa. Rero mudushigikire muri byose, mu uko dushoboye kwacu. Nibyo, inkunga y'ubujenama turayikeneye. Mutubwire ati kino kintu Commentaire. mwakoze si cyo, Aho mukosore, dukosora. mugire Hari kino. n'uburyo kwandikamo commentaire, si ngombwa ngo wama usa naho ibintu nyine wireze cyane kuri ibi bintu byose. Mu buzima ni ukoroha, sibyo? Tukoroherana, Abanyamurenge, Abanyamurengekazi, turi umwe. Tukanashyigikirana. Tugashigikirana kabisa. Prank tumaze gukora prank nyinshi, mwatubwira, abakunzi b'Imuhira Studio. Ntabwo ari nyinshi cyane, ariko izo mumaze kubona, mwatubwira prank za mwakunze kuruta izindi, cyangwa se prank twabategurira. Zabanejeje. N'izindi prank twabategurira muzitubwira. Wowe ni iyihe prank yagukoze ku mutima? Ariko njye maze kugukorera byinshi. Nuko nyine jewe ntazambikenera, ariko Ay, ay. jewe nza mbona ni Ahubwo- uguprankinga wo kwa Musara, usara neza ukaja imbere. Oya, ahubwo avuga ngo ni uko ari nze nkurusha. Hanyuma wewe ni iyihe prank imaze kugukora ku mutima? Prank yankoze ku mutima. Ikagusheganya neza. Yambabaje. Prank yambabaje, iyo wankoreye irambabaza, ni prank y'akamari. Y'akamari? Eh. Oya, Kandi oya, ayizi prank ko- njyewe, okay, wakunze muri make. Ah, naringize ngo iyo wankoreye irambabaza. Erega iyo manake wewe iyo wankoreye njyewe ukabona ukavuga ati ah, iyi nayimukoreye kabisa, yafashe. Prank nakunze wane kandi nayikoze mvuga ati ngomba kumwishyura amafaranga yanjye natakaje, ntapfa ubusa, mwishyure nawe ababare bimwe byavuye hamwe, abyemera nyine, avuga ati nibyo. Ni iriya prank nagukoreye njye ntashye iwacu, nakubwira ngo ndatashye. Ah, iriya yo gutaha. Iriya prank naragerageje. Iriya yo wari utashe. Iriya prank Iriya niyo. sawa cyane. Sawa. Okay, njyewe prank yanjyoheye cyane nagukoreye n'ijya anniversaire. Kubera wariye. Urabyumva nawe wihaye inyishu. Iyi niyo yanejeje, mwa champagne nari nyiheruka ku bukwe aho imwa. Wagiye ureka kubeshya, champagne wari uheruka ku bukwe. Ndabesha se? Ndi imbere ya kamera, kubesha biza binaniye. None champagne wari uheruka ku bukwe? Nyine ukuri nkaba ari ahandi woza uzinywera. Ntanze ngira ngo uzinywa. Jewe champagne nari nyiheruka ku munsi w'ubukwe. Noneho ngire gutya, prank nakoze mbona birariye kabisa, barayinzaniye. Sinari mbyiteguye. Witegereje. Hanyuma na gato gato nuko itari iryoshe cyane, iriya niyo Yari prank iryoshe. nagukoreye Iriya gato nkumva. yari iryoshe. Ubwo rero tubwire abakunzi b'Imuhira Studio prank mukeneye tuzobategurira izo arizo, kuko twe tuzobazanira za forme zitandukanye. Ntabwo tuzoguma tubazanira za forme imwe gusa ngo gutya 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 gutya. Ubwo umunsi azaza amfatisha, azaza amprankinga, naje umunsi namufatishije mu prankinge. Njye ndanashobora guprankinga. Ubwo rero zirenga zitanu tuzoreba cyangwa noneho umuntu uzokorera undi prank nyinshi. Aba yakamumenya, akamukaguha hakiri kare, urumva, akamutambua mu buryo mu mvugo y'ikiyumbi. Ko nibyo tumenyereye cyane. Tuzoreba uzotambuwa uwundi yamukoreye prank. Ubwo ninde? Ni jewe. Ahubwo nishe. Dore nije uzogutambuka, ko nije ugira amakenga. Abakunzi b'Imuhira Studio barabizi, nkunda kugira amakenga cyane, nza mbanza agashishoza. Ziriya yankoreye nyine yarantunguye, ibintu nyine nk'ibyo, ariko N'izindi nzora. Izo ngiye kumukorera. Oya, n'izindi zora. Sinzi, naje ubwanje kabisa n'Imana Nakubwiye yo mu ijuru. kunyishura. Ubwo rero turabakunda, abakunzi b'Imuhira Studio, mukomeze mudusapotinge mu bitekerezo no mu kudushigikira no mu gupartaja video. Buriya upartaje video ukayiheza mugenzi wawe akayireba, niko gutezanya imbere, niko guteza social media yacu imbere, kugira ngo natwe ntitugasigare inyuma, ko murabona abandi barazamutse, hasigaye twebwe. Ni nkatwe tukiri inyuma bukeya bukeya, ariko kuri social media, ariko natwe tumaze gutera imbere muri social media mu buryo bushimishije, nubwo nyine ntabwo turagera ku rwego nyine ruhagije, nibwo turi guharanira. Ubwo tuzobifashwamo namwe n'undi wese ushigikira uriya, ushigikira uriya, ushigikire channel iyi runaka, mushigikire n'iriya n'iriya, buri channel zose. Dutezanye imbere. Dutezanye imbere. Ntabwo ushaka kuvuga. Ni nk'ibyo nyine. Barabyumva cyane. Ahasigaye turabashimiye, abakunzi b'Imuhira Studio. Amahoro y'Imana abane namwe. Ntaganze muri mwese. Turabakunda. Ijoro ryiza, ijoro ryiza. Ijoro Cyangwa se ryiza cyangwa umunsi se amanywa mwiza. meza, bivanye n'aho muherereye. Okay, iyo ni introduction yanjye, warayifashe. Ciao ciao.